Dimwe, kabiri, gatatu, Eric Mucho, yes. Komeza ubabwire ibyo wacu. DJ Paul Muhamya, Jimmy, Jimmy. Komeza ubaye ku ngoma si wacu. Right? Twagiye. Come on. Nongeye kugusuza cyane kandi nguha ikaze kuri Level 9 Record niya YouTube channel yanyu mukunda musanga ibikorwa bitandukanye akaba kandi na ya studio yanyu muzika nimumenyereye nge ni Jimmy Pro nk'ibisanzwe ahanga mubona nicaye nyine ni muri yanzu ibamo ibikorwa bitandukanye niziraho kandi aho uri hose umerewe neza ngushimira wowe uba ukurikira ibiganiro byacu munsi ku munsi ngushimira kandi nawe uje gukurikira ikiganiro cyacu bwa mbere nizera ko nunyurwa nibyo dukora uzakomeza kubana natwe uyu munsi rero ntabwo nje kuvuga kubijyanye na music production umunsi nje kuvuga kujyanye na video production murabizi ko nje nikora music production nk'ibisanzwe ariko ndu umuntu ukunda gukora ubushakashatsi ku bintu bitandukanye kugira ngo niyongere ubumenyi niyo mpamvu rero uyu munsi hari ikintu nifuza kuganira n'aba video producer cyangwa se aba videographers hari abita aba director ngira kambita aba video producer n'icyo tumenyereye abangaba batunganya ama video turabizi twese ko audio yidafite video ntabwo ifite agaciro cyane ibigafite nibyo ariko video iri muntu bituma audio irushaho kumenyekana no gukundwa kandi ntekereza ko isi tugeze mu munsi wa none turi kubangukirwa no kureba cyane no kumva nibyo ariko ugiranyije kumva no kureba bisa n'ibitandukanye bivuze ko rero ko video nawe aba ari agaciro cyane ariko tutirengagije ko nanone audio navuga ko ariyo yibanze ntabwo ariko ndi audio producer ahubwo nuko ushobora kumva audio nta kintu uri kureba ariko uramutse urebye video nta kintu uri kumva ntekereza ko bitaba ari fresh cyane so icyo nshaka kuganira n'abavandimwe rero mbere na mbere ndabashimira ku kazi bakora kuko tugenda tubona ukuntu amashusho bakora aba ari meza cyane yaba ari quality icyo bita color correction ubwo ni twa tuntu tutuyidenye na nkura nyine kushakashatsi mba nakoze ni byiza cyane ariko tugiye kugarukaho no kuri audio zigaragara cyangwa se audio zumvikana kuri video ziba zakozwe maze iminsi hari indirimbo zigeze nko muri 3 ntabwo ni buzivugiye amazina kubera yini impamvu zazo ariko maze iminsi numva audio ndeba video yasohotse kenshi na kenshi manambaye headphones nibwo mbasha kubyumva neza wakumva audio ukumva audio iri mono abantu benshi ntabwo bahita basobanukirwa neza mono na stereo itandukaniro nkoresheje amagambo stereo ni nka tuba dufite channel cyangwa se inzira ebyiri iburyo n'ibumoso ni kuvuga ngo ni kwa kundi wumva indirimbo kumva indirimbo ira babyita ngo gusanda irasandaye impande zose urumva ibintu ntabwo biri kugonganira ahantu hamwe niba ari ako audio producer yashyize nk'ibumoso ako yashyize iburyo kumva kwa ariko amajwi kumva arafungutse ararambuye neza cyane mbese kumva n'indirimbo irahumetse naho iyo ari mono ubundi zikunda gukoreshwa ku majwi nk'anga nk'ijwi ry'umuntu umuvuga waba tuvugira kuvuga nka story yari mono ntacyo biba bitwaye ariko no iyo ufashe rero bya bintu byose twavugaga mwe bivugira mu mpande byari bisandaye ugahita ubishyira ku murongo umwe ni nka wa gitari imwe iri hano ingoma amajwi mbese ibintu byose bimeze nk'ibiri kuvugira ngo kumva ya ndirimbo ntabwo ifungutse mu buryo bukwiye ubwo aho ngaho ni mu bisobanuro mu magambo turaza kugera no mu kumva dukoresheje amatwi twumve ikinyuranyo kiri hagati ya audio iri stereo na audio iri mono ikintu cya mbere turi busabe cyangwa se kugira ngo uri ubu uze kubyumva neza ubisobanukirwe no gukoresha headphones akenshi na kenshi kuri telefone biragoye ko wabona telefone iplaying stereo cyangwa se n'uturadiyo tumwe na tumwe ariko ibyiza nuza kuba wambaye headphones test turi buze gukora za audio iri stereo n'iya mono ni gubasha kubisobanukirwa neza rero aba videographer cyangwa video producer benshi muri ino minsi barakoresha ama software advanced cyane nka DaVinci bitewe na version ufite yari yose ntekereza ko n'undi ikora neza ariko ama video menshi ngenda mbona akorwa cyangwa akorerwa muri software ya DaVinci amenshi ntabwo ari yose hari ababizi cyangwa se hari abo bikunda amenshi bari kugira ikibazo cya audio iza iri mono shooting ikaba ari nziza cutting editing color correction byose biri perfect ariko wagera kuri rendering bikaba ikibazo rendering rero akenshi na kenshi kuko tuba twamaze kwizera ko iyo niyo yose fresh hari settings zigomba gukorwa by'umwihariko kuri DaVinci Resolve no kuvuga ngo kuri za Premiere Pro za After Effects n'izindi nabonye zo nta kibazo cyane zifite muri exporting isufiye gusettinga gusukamenya ngo
urashyira iyi format niba ari AAC cyangwa se niba ari ihintu uburenganzira bwawe ariko recommended nabonye inyinshi ni AAC ariko iyo tugize kuri DaVinci Resolve hari settings zigomba gukorwa mu bavandimwe mwe kugira ngo audio yawe ize guhura quality ya sorry kugira ngo video yawe quality yaze guhura na quality ya audio ni byiza rero ko mu gihe tumaze gukora video yacu twayirangije dukira mu matwi du compare ugiranye na ya audio baguhaye wayo playing rero none video maze ko exporting wumve niba nta difference irimo niba irimo rero tugiye kurebera hamwe no bushakashatsi nakoze ntabwo ndi umuhanga cyane mu bya video production ariko iyo bigeze kukitwa audio yabifite ikibazo cyari cyo cyose ngerageza gushaka no kumenya impamvu cyo kibazo cyabayeho niba rero nkora audio production bashobora kumva nge hari nta nubwo binagombera cyane telefone cyangwa radio gato mita numva gusa ikintu kiri mono na stereo reka mvuge ko byikora ko nabwo nabwo ubuhanga bwanjye reka tuvuge ko byikora reka rero twinjire muri ya software ya DaVinci turebe ubundi bishobora kuba bipfirahe bitavuze ngo bipfirahe kandi abo bibaho cyangwa se nabo nyine bisanga byabayeho ntabwo ari ubuswa cyangwa ikindi niyo mpamvu ubundi bushakashatsi buba bugomba gukorwa bukanabaho akenshi kubakoresha izi software tuvuge nka DaVinci birebye banyiri kuzikora baba bafite izindi tools nyinshi cyane zibafasha zinaborohereza so twebwe rero kwa ko to tukirwanaho sometimes turazidownloadinga nyine tukirwanaho tukazicracking kandi zikakora fresh ariko ari settings rero zimwe na zimwe tuba tukibura kubera ko tuba tudafite ama full versions reka tubaze twinjire yo sasa mu gikorwa nyamukuru tugiye kumaza twumve audio iri stereo ndakoresha indirimbo ibwiza wacu ya Eric Mucyo indirimbo nakoze ntekereza ko ntabwo nagira ikibazo cya copyright claim cyangwa iki ndabanza playing agace ka mbere tukumve ari stereo nongere playing aka kabiri tukumve ari mono nubasha kudetect icyo kintu urawufite amahirwe ko nibindi byose ushobora kubasha cyangwa uri buze kubikemura nutabasha rero kubitahura biragusaba ko wumva cyane birasaba ko utoza amatwi yawe cyane ndabakunda cyane ntimwagirwe gukora subscribe kugira ngo anytime dushyize igikorwa nk'ikihanze cyangwa se n'izindi video turi kubategurira utazajya ugira icyo na kimwe umisinga fata headphone zawe tugende nkwereke tujye guplayinga indirimbo ibwiza inshuro ya mbere njye guplayinga ireba ari stereo wumve neza urumva ko uraza kumva ko mu matwi impande zombi ibintu byose birafunguye twagiye rimwe kabiri gatatu Eric Mucyo yes komeza bakwira ibyo wacu DJ Paul Muhamya Johnny Jimmy komeza bakwira ku ngoma si wacu right twagiye niba ushaka reka tunashyireho no muri chorus kugira ngo wumve neza amajwi ukuntu ameze cyane amajwi muri chorus twagiye Eka noneho kumve version iri mono ndajya nkora ku buryo playing indirimbo ukumva mono version ukumva na stereo icyo gihe uraza gutahura neza ikibazo nyamukuru aho cyaba giherereye reka nkoresha software yange nkoresha muri audio production ibaze kudufasha kumva neza icyo kintu ibyo wacu DJ Paul Muhamya Johnny Jimmy komeza bakwira ku ngoma si wacu right urumva ko iyi nyikirizo ubwayo amajwi arukuntu afunguye reka no tuyiplayinge ari mono wumve difference reka none nshyire na stereo ndajya mbikora byegeranye kugira ngo wumve difference reka twongere twumve mono rimwe katwumve stereo twagiye mono twagiye twumve stereo twagiye ndatekereza neza ko uwari wese ashobora kuba yamaze kumva ikinyuranyo stereo irafunguye mono ibintu byose bimeze gutya reka twongere indi nshuro imwe ya nyuma twumve tujye guplayinga stereo twagiye mono twagiye
uhita unabyumva ko amajwi yagiye inyuma inyuma. Reka rero no turebe icyo wakora kugira ngo wirinde ibi bintu, ugikora videos ifite quality ya fresh kandi ugikora ibintu bimeze neza cyane. Twagiye reka dufungure DaVinci kubayikoresha bo uko mu creating a project yuko mubigenza nimwe mubiza ahubwo reka twinjire muri project muri project yamaze kugeramo. Reka dusuppose ko indirimbo ni ingiyi umaze gukora editing zawe zose ibintu wabirangije ni fresh. Rimwe kabiri gatatu Eric Mucho yes komeza bakire ibyo wacu ni Jay Paul. Urumva ko mu byukuri nundi hano iyo uri kuyiplaying like a preview ubumva ibintu byose biri stereo. Ikibazo kivukira iyo giye gukora exporting cyangwa se rendering. Tumaze kwinjira noneho muri projet ya DaVinci tuvuge kumaze gukora ama editing ya za cutting byose byose color correction byose ni fresh ugiye kuri rendering. Akantu ka mbere uri buze gukora rero nurangiza gukora gusettinga staff zawe zose ugiye ku exportinga uraza ugi hano kuri Fairlight niba Fairlight simbizo n'utuntu nkutwo ugiye kuri bass format then arafunguka akaga fenêtre. Akenshi ntekereza ko kuri version iri advanced nyine duvuga igezweho ubu ngubu ingira nako ni 19 hafunguka akaga aka windows kameze gutya aka windows kameze gutya. Yusanga bass on ari stereo iba ari wok yusanga itariho ukora add bass ukayishyiraho warangiza rero nanone ukongera ugasubira kuri Fairlight none ukajya kuri bass assign. Bass assign ikigaragara uratubonaho basses ebyiri imwe ngo ni send bass send ndikaba bass out. Izi rero akenshi nakenshi mwabonye ko yo importinze audio muri DaVinci hari giyitiza na tracks ebyiri ukabona ni zimeze nka stereo ariko ari ebyiri ariko mu byukuri iyo biri guplayinga cyangwa siza iza kuba kuri output iraza kuba rimwe ariko mpamvu cyo gukora ura selecting bass 1 imwe dundi twasanze isettings ariko no out niza kuba ifite izi audio 1 na bass 1 nurangiza urakora kuri assign all. Hano iyo umaze gukora settings zo kuri Fairlight ugera no kuri settings za render cyangwa se render settings uraza hano kuri aka kantu ka audio hanyuma codec nkuko twavuze mbere format ikunze kuba nziza ni AAC kuri audio hanyuma urebe neza ko bass wa select nzari ya ndia bass 1 stereo normally nundi ya ndia bass 1 stereo out deja bigeze hanga ushatse wakuba ito yikorera render nta zindi settings. Akandi kantu nari nshatse kugira ngo ngiye hano ni kuri audio normalization aka kantu navuga ko ama digital platform menshi nka za Spotify za iTunes ni cyarigeze zikunda gwabyo kwikorera normalization ya audio kubara ko baba bashaka ko loudness ya audio zose ubuze kumva ikunze kuba yari imwe kandi na YouTube nayo irabikora iyo video cyangwa se iyo audio yarenze loudness iba yemewe YouTube ita imanura nubwo kenshi na kenshi imanura ku bintu ntabwo bya sounds fresh so harabahitamo kubikora hanga muri DaVinci. Urabona winjiye hanga kuri normalize audio uratubona ko hariho sample peak program noneho kuri target level murabona ko ni -9 dbfs bivuga ngo hano tuba twakoreye ya audio ya kuri -2 twagizeho -9 bivuga ngo iraza kuba ivugira hasi rwose bimwe bita ngo kuvugira hasi rwose ifite volume nkeya paraporo ko original iba imeze so nkaba numva ronge inama natanga ibyiza kugira ngo ujye muri settings zindi zisanzwe wagumisha iri ya format ya AAC wundi wakora rendering yawe nk'ibisanzwe. Reka dukore rendering du compare to turagereranya iyo turendarinza kakanya ndetse na video yindi yari isanzwe irangiye kwira n'indirimbo ya nafashe isanzwe irangiye ngira ngo none tuyikoreho test turakompara twumve iya test twumve niya niyo tumaze kurenderinga ngaha muri DaVinci. Rimwe kabiri gatatu Eric Mucho rimwe kabiri gatatu Eric Mucho yes komeza bakire ibyo wacu ni Jay Paul Muhamya.
ndatekereza ko rero aka video wenda hari cyo kare ubafashe kandi undi nayo yabafite ubundi buryo yabazi yabukora biremye rwose ko nawe yabo dusangiza twese icyo tuba programere cyose gahunda tuba twifuza ni imwe niyo kugira ngo dukore ikintu kiza mugenzi wawe nakora ikintu kikaba kiza nawe bizagushimisha nanjye ubwanjye niba ari byo nkuru kumva hari inama wangira karibu cyane rwose mujye mutubwira kugira ngo ibyo dukore ibyo dukorera abanyarwanda cyangwa abandi bose badukurikira bijye bageraho neza cyane ndabakunda murakoze cyane ni Jimmy Pro turi kumwe